Nanone bene data nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo kandi bahana ikaze muri umwanya mwiza twongeye kubona no kumva ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo utambuka mu kiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John dushimiye uhoraho uduhaye umwanya mwiza wo kongera kumva ijambo ryiwe reka rero tubaze dusenge hanyuma tuze tuganira n'ubundi ijambo ry'Imana turagushimiye Mana yo kwizerwa kandi Mana ishobora byose tugushimiye uyu mwanya twongeye kubona no kuba imbere yawe kugira ngo twumve ijambo ryawe ushimwe kuko ari wowe wenyine ubasha kumenya ibyifuzo by'imitima yacu warangiza ukabisubiza ukabihaza mwami wanjye mwiza ugahembura imitima yacu byiringiro bizima biciye mu ijambo ryawe n'ubundi ngwino tuganirize muri kano kanya twongeye kubona hanyuma imitima yacu ubugingo bwacu mwami byongeye bihazwe nawe umwuka we arakomeze kuduhishurira no kutuganiriza icyo wagambire kuvugana natwe muri kano kanya urakoze mbisabye mu izina rya Yesu amen. Nongera bahi kazi muri kino kiganiro reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko rw'Abefeso n'urwandiko Pawulo andikiye Abefeso turasoma ibice bitanu dusome umurongo wa mbere umurongo wa munani ndetse n'umurongo wa cumi na gatandatu haranditse ngo nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa uwo n'umurongo wa mbere umurongo wa munani aravuga ngo kuko kera mwari umwijima none mukaba muri umucyo mu mwami wacu nuko mugende nk'abana b'umucyo umurongo wa cumi na gatandatu uravuga ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi dusome nanone aya magambo umurongo wa mbere wavuze ngo nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa umurongo wa munani uravuga ngo kuko kera mwari umwijima none mukaba muri umucyo mu mwami wacu nuko mugende nk'abana b'umucyo hanyuma umurongo wa cumi na gatandatu ukavuga ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi Imana turihimbazwe kandi ihabwa icyubahiro kubwa rino jambo dusoje nyinshi twarimo tuganira muri iyi minsi cyangwa twari tumaze bisituganira inyigisho yavuga ngo kuba igikoresho cy'Imana bene data kuba igikoresho cy'Imana ni ibintu ni ikintu cyangwa se ni bigari cyane ntabwo umuntu yabivuga ngo abirangize ariko mpamya neza yuko muri igishwa twagiye tubonamo ibintu bitandukanye byadufasha kuba abakozi b'Imana bakwiriye ndetse bashimwa n'Imana hariho ibyo nibikeya ariko icyondo cyo nuko mwuka wera w'Imana rusho kutuganiriza umunsi ku munsi kandi azakomeza kutuganiriza bitewe n'icyo dushaka kugira ngo tubashe kuba abakozi b'Imana banezeze Imana Imana cyo ishimwe cyane kuba rero igikoresho cy'Imana ntabwo ari ibintu bisanzwe ni ibintu dukwiye kuba twitwaramo neza ndetse tunabyubaha ndetse tunabikoresha neza kuko gutoranywa mu magana menshi ya miliyari zirenga zirindwi ziri ku isi Imana ikagutoranya kugira ngo uyu munsi ube waramenye agakiza warakire Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukijijwe ni ibintu bidasanzwe ni ibintu by'agaciro umuntu akwiriye kuba yubaha ndetse byanarangiza akabikiranukamo Imana yacu ni ishimwe cyane ijambo rero dusomye ku murongo wa mbere atubwiye ngo nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa kwigana Imana ni ugukora ubushake bw'Imana ni ugukora ibyo Imana ishaka ni ukumvira Imana ni ukugendera mu mabwiriza cyangwa se mu mahame akwiriye umwana w'Imana nk'abana bakundwa rero nk'abana b'Imana dukwiriye kubaho twigana Imana tugerageza cyangwa se duharanira gukora ibyiza kabone nubwo twaba tugerageza gukora ibyiza bibi bikadutanga imbere ariko Kristo arari kugira ngo adufashe Kristo arari kugira ngo atwambike imbaraga kuko bitubwira ko niwe udushoboza niwe uduha imbaraga muri byose twe ntacyo twakwishoboza rero kugira ngo tubashe kuba abana b'Imana ni uko nyine twemera ubushake bw'Imana bugakorera muri twebwe ukayobora muri twebwe igihe cyose wemera umwuka w'Imana akaganza muri wowe ntabwo umenye ukuntu ibyaha wabitsinze ariko igihe cyose umwuka w'Imana atari muri wowe ibyaha bigukoresha icyo bishatse rero twigane niko biri tubwiye ngo nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa icyo ni icya mbere nyuma cya kabiri hepfo wavuze ngo kuko kera mwari umwijima none mukaba muri umucyo mu mwami wacu nuko mugende nk'abana b'umucyo kera twakoraga ibigende cyangwa se ibyo mu buryo bw'umwijima ariko uyu munsi turi abana b'umucyo uyu munsi twagiriwe ubuntu bwo kumurikirwa n'umucyo uwo mucyo rugomba guhora muri twebwe waka kandi tukagenda nk'abana b'umucyo Imana tumishimwe cyane kuko kuba igikoresho cy'Imana ni uko umaramariza gukoresha umucyo wamenye cyangwa se ukuri wamenye kwari kugenderamo nibyo bidukwiriye icya mbere ni ukwigana Imana nk'abantu bakundwa nyuma icya kabiri tukagendera mu mucyo twahawe ariwo Kristo Yesu ariwo rumuri dufite ariryo tabaza rihora riri imbere yacu ritumurikira ritwereka ibikwiriye byo mu mucyo ndetse n'ibyo
bidakwiriye, ibyo bidakwiriye kuba twakora nk'abana b'umucyo, hanyuma n'icyo dukwiriye nuko tugomba kugendera muri uwo mucyo ari wo Kristo. Hanyuma hepfo ku murongo wa 16 bavuze ngo mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Nta mpamvu yo kudamarara abana b'Imana, nta mpamvu yo kudamarara bene Data, ahubwo reka uyu mwanya dufite tuwukoreshe neza. Ibirangaza ni byinshi, biriyongera umunsi ku munsi, urucantege ruhari umunsi ku munsi. Satani aragenda ashaka ibirangaza abana b'Imana, ariko icyo dusabwa gikomeye ni ugucunguza uburyo umwete, ni ugutarangara, ahubwo ni uguhora buri munsi wigana kuba nk'umwana w'Imana kandi ugendera mu mucyo. Hanyuma umwanya ufite ukawukoresha, ukoresha ibyiza. Niko Rikoni yavuze avuga ngo igihe cyose twahabona igihe cyo gukora ubushake bw'Imana, igihe cyo gukoresha mu bushake bw'Imana. Rero ndabaharanira yuko iminsi ufite kuva kwakira Kristo, iminsi usigaranye kubaho ku isi uko yabingana kose, uyikoreshe ushaka kubaha Imana, uyikoreshe wumvira Imana, uyikoreshe uharanira yuko Uwiteka akomeza guhabwa icyubahiro. Nicyo kidukwiriye nk'abana b'Imana, nicyo dukwiriye abakozi b'Imana, nuko umunsi ku munsi uharanira yuko unezeza Imana. Umunota wawe ukaba ari umunota wo kunezeza Imana, isegonda ryawe rikaba ari isegonda ryo kunezeza Imana, isaha yawe ikaba ari isaha yo kunezeza Imana, ndetse n'umunsi wawe ugaharanira ko uwo munsi uza kuba umunsi wo kunezeza Imana, akaba ari n'ubwo wahura n'ibikugerageza bitandukanye, ariko ugaharanira yuko urwana iyo ntambara, ushaka yuko Uwiteka ahabwa icyubahiro. Yewe n'imyaka wawe umaze uzi Kristo nk'imyaka y'amateka, nk'imyaka y'ukuntu wakijijwe, ahubwo ikaba imyaka yuko umunsi ku munsi muri iyo myaka umaze iba iminsi yo kunezeza Imana, Uwiteka nahimbazwe cyane. Ndakwifuriza kugira ngo ube igikoresho cy'Imana no kurushaho, kandi rwose ubeho wigana cyangwa se ufata icyitegererezo ku Mana, kuko niyo Data wa twese. Hanyuma icya kabiri, uharanire kugendera muri uwo mucyo ari wo Kristo. Hanyuma icya gatatu, uharanire kudatakaza umwanya, ahubwo ucunguze uburyo umwete, uwo mwanya wawe uwukoresha ibyiza, uwubaheramo Imana, uwunezezamo Imana, kuko nicyo Imana dushakamo. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Reka n'ubundi dusenge Imana bwa rino jambo, umwuka wera arushaho kudusobanurira, kuko niwe uzi ibiba bikwiye imitima yacu. Kandi rwose uko akuganiriza urushaho kumwumvira, kuko Bibiliya itubwira ko abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Rero ubeho wumvira umwuka w'Imana, kuko niwe uzagushoboza kugenda cyangwa se kunesha iyi si, ndetse no kugenda unezeza Imana muri byose. Mana turagushimiye kubwa rino jambo mu izina rya Yesu Kristo. Ushimwe kuko niwe wonyine ujya ubasha kudushoboza. Ndakwinginze kugira ngo udushoboze kubaho dufatira cyangwa se tukwigana mukunzi mwiza, dushoboze kubaho nk'abana b'Imana, tukunezeza mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma kandi tujye kugendera muri uwo mucyo waduhaye ari wo Kristo, byiringiro bizima, udushoboze gukora imirimo y'umucyo, udushoboze gukora imirimo ikwiriye abana b'umucyo mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma kandi mwami wanjye mwiza, uduhe kugira umwete, uduhe kugira ishyaka ryo guharanira, mwami wanjye mwiza, kutarangara, ahubwo dukora ibyiza biguhesha icyubahiro, byiringiro bizima. Urakoze, ndagushimiye kubwira ijambo, kandi ndagushimiye ko rikoze ibidasanzwe mu bugingo bwacu, bisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Umugisha Uwiteka atanga ukomeze iwe mu buzima bwanyu. Mwakoze kuri iki kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John. Ndabifuza umugisha w'Imana kugira ngo Imana ikomeze kubagirira neza kandi ibiteho muri byose. Hanyuma mbibutsa yuko ejo dufite amasengesho n'ubundi, ubwo dukomeze twitegure. Hanyuma ndazi ko ejo tuzabona umugisha udasanzwe wo kubana n'Imana. Imana ikomeze ibagirira neza kandi ibashoboze rwose kuba ibikoresho by'Imana no kurushaho. Imana ibambike imbaraga, Imana ibashyigikire muri byose. Hanyuma ndazi ko mu kubana n'Imana, mu kwegera Imana kwacu, niho tubasha gukura izo mbaraga zibasha kunesha isi ndetse na Satani ndetse n'umubiri. Rero ejo n'amasengesho dutangira saa 10:00 za mitongo, saa 10:00 za nimugoroba tukasenga twirije ubusa, ndetse umuntu wese agakoresha isaha y'ubwo arimo, kandi tukasenga turi imbere y'Imana. Nyine ushobora gusenga uri mu kazi, ushobora gusenga wabonye guteranira n'abandi, ariko tuba dufite ijambo turi gusengeremo. Rero dukoze twitegure, tuzahagira umugisha. Imana ibagirire neza muri byose. Shalom, shalom.